ambwira bishyashya, ibiki ambwira. Oya, umva, ariko Jackie, wumva ikibazo. Steven ni umuntu yajyaga avuga amagambo, akakubwira ibintu, agashaka no kugutegeka kandi atazi kurongora. Nanjye ndi umukobwa na kabisa ntacyo yiruta. Ariko iyo aza kuba azi kurongora neza, akakuzanaho n'amategeko, wari kubyemera nibura? Oya, ayo mategeko nanone atanunze ntabwo byari kuvamo, kandi niyo naba ndi mu biro byawe nabihagurukamo kugira ngo wowe itonze baza unyumve. Dumba, niyo nari kuba ndi mu biro byiwe, mbyicayemo, nambaye kositimu, nicaye mu biro bye, nari kubisohokamo aho kugira ngo mbure amahoro mu mutima wanjye. Urumva icyo kintu? Njyewe nkunda icyubahiro cyanjye, nkunda icyubahiro cyanjye, ndiyubaha. Wawitonze, yasanze nkuze, yasanze nibeshaho, yasanze nzi kwihiringa, yasanze ndi ku rundi rwego. Uranyumva? Nanjye twahuye akuze, nanjye twahuye akuze, nta mwana wari urimo. Uranyumva? None se Ikindi, ikindi babwire, ikindi nari nibagiye kubabwira, hari andi makuru nari nibagiye kubaraguza. Kwa kundi yigize mwiza, akohereza voice note, akayohereza Benovia, dore ko ako kagoryi nako kaba kamushyigikiye. Ni nako mu gitondo ni nako yanyandikiye, tumaze iminsi tutavugana neza, aranyandikiranya akanimero z'abantu, abantu banjye baje mu bintu byanjye. Urabibuka buri nguni, we wari uhari, ya couple y'abanyamakuru hamwe na undi wavuze ko ari mama wanjye. Yego. Arabatuma, arababwira ati ngo arabashaka, ngo akeneye ngo ko tuganira, ngo namunaniye. Turagenda tujya, baragenda bahura Great Hotel, ahura n'uwo mumama gusa, abandi ntabwo bigeze baboneka. Uwo mama azana n'umugabo we, azana n'umukuzine we. Abo umugabo n'umukuzine we bicara ku ruhande na Steven, kiriya kibyindi nacyo cyicarana n'uwo mugore. Urumva, amupakiramo ibintu, avuga buryo ki ngo namwubaha, ngo ibiki n'ibiki, avuga ibintu byinshi, right? Ndavuga se, uyu muntu akeneye icyubahiro kingana gute? Akeneye icyubahiro kingana gute? Ntamuhesheje mu bantu, nkagenda nkemera nkambikwa impeta sha, abantu bari bazi yuko ngewe Jackie ntabyemera. Ubwo se ninde wahejeje mugenzi w'icyubahiro? Nemera. Niwe Witonze. wamuhesheje icyubahiro. Nemera, narakimuhesheje disi we, nanjye bagomba Oya, kunyubaha genda hagati aho gake, ngaho. Jackie, genda gake. Oya, Genda reka gake. mvugishe ukuri. Oya, reka mvugishe ukuri. Reka nkubaze. Nanze. Reka nkubaze. Witonze, aragenda abapakiramo ibintu. Reka nkomeze batere iyo story. Aragenda abapakiramo ibintu, baba baramamagaye, ndaza mena umuceri nk'uwo mennye aha ngaha, mvuga buri kimwe. Umuhungu kwihangana biramunanira, aragenda arabeshya ngo agiye kuri toilette, agenda agiye nk'umuryogo, agenda agiye atanasezeye, agenda atishyuye na fagitire. Imbwa gusku gusku. Mvuga ngo wuwu. Huhu Mabere. None se Uzakine na mushiki wawe, ukine nabi iwanyu bose, ariko njye ntuzamenyere. None Ntabwo menyerwa. se Jackie, Jackie. Yagusize ku meza atishyuye fagitire, ariruka avuga agiye muri toilette. Yagiye n'abo yatumije bose atanabasezeye, atanishyuye. Urakoze. None se Jackie, basi aka kajya Urimo urabeshya, Jackie, ujya kuri murabeshya. Ntabwo ndi Jackie, kubeshya, sweetheart. Nta mugabo Umbwire, nguhereze nimero z'abo bantu bakubwira ubuhamya. Disi we, urakoze, banamaye uburenganzira, barambwira ati: "Jackie, vuga ubohoke." Disi we, uri kubona njyewe naje kuvuga ntabanje kugisha inama se? Nayigishije, ubu ngubu navuga, nkavuga n'ejo nkongera. None se basi Jackie, aka kanya umugabo wabasha kukwipevera ni umugabo umeze ute? Okay, umugabo wa mbere reka mubwire, umugabo uzi kurongora, Oya, Jackie. umugabo umugabo witonze, witonze. Wowe Dumba, wowe ceceka. Witonze wowe, Jackie, ba witonze wowe, ba witonze. Umva wowe, urumva? Dumba. Oya. Yumva. Oya, ba witonze, ba Oya. witonze, oya. Uri Oya, kunambajije ikibazo, ba reka witonze. musubize. Mubaze, ba witonze, oya. Watuje. Wowe wahakanye. Nkamusubiza, waze nkamusubiza wowe. Sawa. Wanze kwemera, uravuga ko ngo ye niyo yaba azi Ese waretse kurongora. Waretse nkamusubiza buri nguni wowe. Umbaje ikibazo kivuga ngo iki? Yongere umbaze. Nakubajije ngo aka kanya Jackie, umugabo yabasha kwemera, aka kanya umugabo Jackie yabasha kwemera agatuza, agashyira umupira hasi, ni umugabo umeze ute? Uwo mupira hasi rero sinzi uwo ushatse kuvuga. Ongera umbwire uwo mupira hasi uwo ari we. Nyine akavuga ati: "Ngewe Jackie ndemeye, uyu ni umugabo wanjye wabasha Mukabana, ntituzumve ibi bigambo nk'ibi ngibi byavuye kwa Steven. Tukabana. Eh, mukabana. Umugabo, Amatiku nk'aya ngaya reka avuye mvuge icya mbere. Umugabo ukeneye icyubahiro ariko nawe akagitanga, icyo ni icya mbere. Ukeneye icyubahiro ariko nawe akagitanga, uri kubyumva? Icyo ni cyo kintu gikomeye cyane. Umugabo ukeneye kubahwa ariko nawe akiyubahisha, akanubaha. Icya kabiri, umugabo uzi kurongora, umugabo uzi gukora, uzi agaciro k'umuntu, uzi agaciro k'igihe, umugabo uzaza mu buzima bwanjye nzi neza, pana guhubuka, pana kuza yiruka, akaza nzi neza, akabanza akamenya Jackie wa mbere, ibikomere yahuye nabyo, akamenya Jackie wa mbere, ubuhaso yahuye nabwo, akabanza akamenya Jackie wa mbere ibiki n'ibiki, akamenya na Jackie w'ako mugabo kanya aje asanga. Uwo mugabo azabona uwundi mukobwa uzamuhara. Nabateze kuzabona ariya muntu sha, nabateze kuzabona ngahangaha nitwa Jackie, ndabarahiye n'Imana mu ijuru. Sha, ndagutonoye, ndaza ko bavuga washatse guhangana nanjye. Man, umugabo yagowe. Steven, ewe wakubona mu busuti bwawe yagira nuko bimeze. Yewe reka ndumva munyumve man. Wajyagaye. Najyaga he? Yari yahuye. Nariyahuye shu, ariko mvuye ninde mukobwa wamwemera adafite amafaranga? Akabwa gafite agatsina k'abakobwa, otherwise sinzi ko niba ari umunyekigali azongera kuguha. Ntabwo byavamo, azamukura wese. Ninde mukobwa wamwemera adafite amafaranga? Nayabona bazaza bakurikira aha batobange, ubundi bamujugunye. Icyubahiro kirenze kumukunda akennye. Ariko se kwanga Jackie kumujugunya wowe ninde akaba ninde uza witonze, witonze, muretse dumba sha, geza aho, genda gake. Icyubahiro kirenze kumukunda akennye, mwumva icyo kintu, nkamwubaha sha, Nkemera nkihangana, nkihambira agatuza, akaba ari we shahu ugenda kuneza Ariko abantu gasya buroro. Wamukundiye iki, Jackie? Wamukundiye iki? Umva, ikintu nari naramukundiye atarahinduka, reka nyikubwire, nyivugire hano. Mu by'ukuri hari ukuntu umuntu aza mu buzima bwawe akakwereka yuko adakeneye kuza kugutesha umutwe, ashaka kukuba hafi, kukuruhura. Warwaye yagusuye, yakohereje ibyo kurya, yagize gute, urumva utwo dukeya twa hato na hatoya two kuguhumahuma kugira ngo udashona yuko umuntu ari sekibi ukuziye mu buzima. Ibyo bintu uri kubyumva? Ikintu nari naramukundiye, yabashaga kunyumva mbere, akabasha kumenya uwo ndi we, akabasha kumenya ngo bimeze bite, whatever, tubanye neza ataranyambika impeta. Uvuze ngo Ataranyambika impeta, uvuze ngo ataranyambika impeta, ntabwo tugeze uvuze ngo whatever. Ngo ware wati? Whatever, uretse urakoze, uretse umva nkubwire, ataranyambika impeta twari tubanye neza shu, twari tubanye neza. Ariko akimara kuyinyambika, niba iriya mpeta yari ivumye, niba iriya mpeta yari iriho ibiti, numbaze. None Niki Bebe na bebe, urakoze. Ni ukuvuga ngo yakwishyuriye inzu rimwe gusa? Rimwe ukumva isheri. Yari kunyishyurira se kangahe kandi nta mafaranga afite? Ariko se Jackie, kuru nawe wizeye koko wakunze umugabo utagira amafaranga? Witonze. Kandi nabwo akaza agasanga namaje kuyishyura, akayamereza, nkayasubiza kuri Oya, konti aho yari ari. Yayishyuye, Jackie aba yayishyuye. Njyewe ndishyura chéri, njyewe ndishyura, landlord wanjye tubanye neza. Oya, Ndi hafi no kwimuka. N'umugabo aba yaguhaye aba yayishyuye. Ndi hafi no kwimuka, ndi hafi no nyine kubaho neza mu bundi buzima buri class, buri hejuru. Aya Ureke zino mbwebwe ziri kuza zimokera. Benovi, ujye ukina na nyoko wakubyaye wa kinyendaro, utazamenyera. Mama we? Nyina wamubyaye, atazamenyera, ajya akina na nyina wamwonyeje. Njyewe ntukanyiniraho, kuko sindi mushiki wawe, sindi umugore wawe, sindi igiki cyawe. Cyo twapfanaga ryari izina ryanjye, narariguhaye, rikoreshe, riporofite, kora ungabanye itiku arwana. None se uri kubona umugabo wawe yaragushakagaho hit? Sibye na yiti yashakaga no kumva ku busamusamu, ku buki, ubuki, ah, ndakwica, eh. Yashakaga kumva no ku buki, ishaka kumva uko icyo umwamikazi umukunzi wanjye kuva zamani. Nushaka ufata ibikoresho, kubera ndibaza ko ubu ngubu abagabo bose bagiye kugutinya kukurongora. Kuba umugabo mwari muri kumwe, waje ukavuga amabanga yo mu gitanda, ukavuga ibi biboro byose, Jackie, ushobora kubura n'abagabo bakugura. Igenda gake. Ngo abagabo Cyangwa usaba imbabazi. Ngo abagabo bagiye kuntinya. Ngiye Ngo abagabo bagiye kuntinya. Ngo abagabo turaganira. bagiye kuntinya. Abagabo bagiye Uzandongora azandongore, utazandongora azabyihorere, ndabinginga se. Jackie. No se ntabwo Ngo abagabo Cyangwa usaba imbabazi. Ngo abagabo bagiye kuntinya. Ngiye Ngo abagabo bagiye kuntinya. Ngo abagabo turaganira. bagiye kuntinya. Abagabo bagiye Uzandongora azandongore, utazandongora azabyihorere, ndabinginga se. Jackie. No se ntabwo Jackie, ko nkuzi. Ninde wababwiye ariko? Ninde wababwiye yuko nabuze izindongora mwana? Ninde wabibabwiye? Genda shaka izindi nshyashya nzumve. Jackie, ko ukunda imboro, ko ugiye kuzazibura. Ntabwo nazibura. Ndazibura iki se? Ndaziburira iki se? Niba zikurongora ukagenda uzivuga ko zitazi, ngo zidashoboye. Navuze uwacuritse abanyarwanda ngo azamoza amarira. Abo twahuye bose se narabavuze? Abo twahuye bose nabashyize hanze. Ariko shaka mwagiye mumbaye, nanjye namuvuze kuko yamvuze, right? Uranyumva neza?